Ujya hehe se? Umva madamu, ndakwiyamye. Ugenda, ujya hehe? Ndakwiyamye. None njye ko nanyaye mu ishyombe se, urabona hari ikibazo mfite ra? Ngo iki? Ngo wageze ngo iki? Bwira ugende. Ubundi Gira kiranje vuba. yonza kumenya ko Nari narakubuze. Ngahore uje utera. Njye nk'iyagatera. Yesu we, umuntu w'umugabo nkawe ugatinya imbwa? None se mudugu, we ntabwo utinya imbwa? Gahatiriza umutima gutera mama wawe. Ako se nk'uyu mugabo wanjye. Jewe reka nkubwire wa mugore we, kuva ubu ngubu igihe nahere nkubwira ngo njyewe sinkushaka mu rugo rwanjye, ntabwo ibyo mbishaka, urumva? Ese wambaye basi ukambwira. Nkubabarira iki? Mvira mu rugo ugende, nta kintu cyubahiriza no mu rugo. Ubu warebye ejo bundi ibintu wankoreye. Nagukoreye iki se kubu? Njyewe usigaye unzanaho ibintu ntakunda, ntabwo nkigushaka mu rugo rwanjye, genda toka. Njyewe ubu nakwereka kandi nagucishamo n'izi nkweto, njyewe nkagukubita. Wankubise se n'undi ko ari byo umenya? Njyewe nakukubita, genda ahantu hose, ariko uri kutuma ujya ntungane nawe. Iki koko? Eh? Wambona cyane rwose. Ubwo se umuryango nzabigenze gute? Erega uri kunyiriza imbere, ibyo ntabwo mbishaka. Njyewe twashakanye umbwira ngo ndi mwiza, ukangura imyenda myiza, ukangira neza, kumbi ni uburyarya. Reka kurya imboga imena ni ikosa, ibyo ntabwo nkibishaka njyewe. Wazambwiye. Njye se ubundi urabishinzwe? Nasanze nta nyungu mfitiye. Akazi kawe ni ukundira ibiryo gusa. Uratinyuka ukavuga ko ntacyo nkumariye kandi narakubyariye n'umwana umwe? Nushake nawe umujyane, amafaranga nagoye ujye kubyara niyo yansubiza. Gusa ubundi uragira ngo nzakugenze gute koko, ndeba wanyobeye? Njyewe nkungenzi ute? Ungenzi ute se wanjye? Ubundi uzongera kubyigira kangahe ko ubu nkwirukanye? Cyane. Ubundi kiranje yonza kumenya ko Fata n'izo nkweto zawe zijyane, njyewe ntabwo ibyo nkibishaka. Bibaze None se bo shamwirukanye se? Reka nyokubuja agende, nawe uhite winjira, gira vuba. Nese boss, mama mabuja baragukimbije se? Zibaho nawe wakicucu wakigoryi. Mabuja, ariko nakubwiye ngo umuhe ugwira uranga. Sinakubwiye ko nkijijwe se nataroga n'umugabo wawe? None njye ko nanyaye mu ishyombe se, urabona hari ikibazo mfite ra? Ngo iki? Ngo wageze ngo iki? Nacunze mwatesha ishyombe, ndangije nyine nyinyaramo. Hanyuma? Arayuhira da. Ngaho da, none se warayimuhaye ngo atazakwirukana? Cyane da. Ubu se ubona umucucu mfite bakwiye kuba nyiri muri uru rugo? Ahubwo ako ni agatekerezo keza. Okay, nkurangire umuti. Uwuhe se kandi? Tumuroge. Ariko buriya boss kumuroga biragoye, buriya bisaba kugira ngo boss umuhe ishyombe nyinshi. Uzi ko buriya n'ishyombe namuhaye ifite garantie? Ahubwo buriya n'ejo bundi nzongera mushikurire iyindi. Si ubwo umfashije iki? Icyo ngufashije rero ni ukubwira boss yuko ugiye kumurogesha. Iki? Boss, mabuja aravuze ngo azagwa rutaminsi. Ariko ubundi uri umusazi, ariko ubundi iki gikozi kiruzi. Umusazi niwe ushaka kuroga abagabo b'abandi jye. Urimo satanisha. Ngize amahirwe ndakubonye, nari narakubuze. Ngahore uje utera. Njye nk'iyagatera. Kuki wambeshye nkaguha amafaranga yanjye, ukampa amarozi adakora? Ceceka, ntabwo ari uko babivuga. Mu ndimi zacu baravuga ngo kuki wanshutse nkaguha amafaranga yanjye, ukampa icyayi kitarimo isukari kandi ubizi? Ahubwo bure tutanteza abantu. Ndabaguteza ariko ko wampaye uburozi ngo mbuhe umugabo wanjye ab'ikigoryi, maze kuwumuha nkubita iteremusi. 0 0 0. Akira ujya kugura karoti ku muhanda, akira ujya kugura karoti ku muhanda, banguka kandi. Ibishyimbo nawe munatora mbihorere. Wayagomye ibitore se ubwo urabitora, ntabwo uri burye saa sita. Mama wiya boss ngo. Nakubwiye ngo vayo none utume karoti ku muhanda. Kayoti. Karoti ku muhanda. Kayoti ako boss, wa mwana ukwiye no kurya karoti nyinshi ukaraye uko washya nk'abazungu. Nzakwirukana kandi ukurikire nyoko kubera amagambo ugira. Urwiri se rumaze iki? Uvuze ngo iki? Ndavuze ngo urumogi nzarureka. Fata mvirope n'amafaranga ujye kugura karoti ku muhanda. Izangahe? Zasenye sa, ihute ariko. Zarose. Ihute, zasenye sa. Genda. Urimo satanisha. Nimba narashyizemo urusenda se, ninyo ndayiguha madamu. Nta soni. Gahatiriza umutima gutera mama wawe. Ndaguha amafaranga yanjye warangiza ukambwira gutyo. Turiya dufaranga tw'intica ntikize wampaye nitwo twatuma unteza abantu gutya bene ako kageni. Ahubwo madamu, va mu nzira yanjye. Ugenda, ugenda ujya hehe se? Umva madamu, ndakwiyamye. Ugenda, ugenda ujya hehe? Ndakwiyamye. Inkubita. Make nzakwereka. Oh, aho mama wiri nzakwereka. Hakujina ibintu amafaranga maye nguye kayote nta n'undi bumusubiye. Uretse ngiye kuyafatanya hisha ahantu, nimara kwahisha ahantu ngende mubwire ko amafaranga bayanyibye, ndajya kujya kuyaguramo injugu kwahisha yesha ubundi ndamubwira ko nataye urumva. Ntabwo ari gusa. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Boshye. Yes. Amafaranga umpaye ngo ngure karoti. Iki nyine niko mbona ntazo uzanye, bimeze bite? Ngeze hariya hirya, amafaranga umpaye ngo ngure karoti nishatse mu mufuka ndayabura, mbanje umufuka wanjye aracitse, ariko mbonye utaracitse, sinzi ukuntu bigenze. Urayabura? Ih, Ko se kasakumiro none mwa bantu. Uziko rero nayo mfite imbere n'inyuma. Niyo wari ufite yonyine. Ese ubu ndajya kubikuza. Tujye kuyahiga. Ariko boshye, ujye kwiga amafaranga she. Tujye kuyahiga. 500 umuntu w'umuboshye. Tujye kuyahiga ariko. Ntabwo wumva, tujye kuyahiga. Ayo basanya sanya. Ese boshye Genda kuyahiga. kuyabona reka biragoye. Tujye kuyahiga. Fungura. Akinze cyane hingura. Wote amafaranga mungana nkawe. Waciye he? Waciye he? Ntabwo he. Ako se hano ko mbona hameze neza, wahata amafaranga ntuyabone? Naciye hariya haruguru. Hariya ruguru? Hariya hepfo. Ariko se ukuri warasaze n'ukuri kw'Imana. Kanyese. Ndasubiye inyuma. Ako se ubu nzakugire. Naciye hariya hepfo. Warasaze. Nabarutse hano. Ese ubu koko umuntu aramenya wayashize he? Kandi se ubu warasaze n'ukuri. Njye nzakugire n'ukuri. Ntunkoreho, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Va mu nzira ngende. Ugenda, ugenda ujya hehe? Va mu nzira ngende. Ugenda, ugenda ujya hehe? Ugenda, ugenda ujya Boshye, amafaranga nari nataye aha ngaha. Nyese wayataye he? Boshye, imvura yaguye hano hantu. Nyine se imvura yaguye ubu koko, mana yanjye. Nyese ubu turabwirirwa. Turabwirirwa. Tuzajya. Nyese waciye, tuzarya ejo se, nabyanga naguha amafaranga yo guhahiga. Amafaranga wayampaye ariko na Nyine se wayatayeho ubundi ngo tuhahigire? Ku gitanda. Ku mana yanjye we. Ako nzakugire. Amafaranga. Nkubaza ngo amafaranga wayataye he? Amafaranga nataye muri ziriya karitsiye hariya tuva hariya ruguru. Yesu wanjye. Nyese tuwaciye utareba? Tuwaciye utareba? Ntabwo ibyo mwihanganira. Ntayo mfite, ahubwo umva inyuma, umva inyuma, umva inyuma, umva inyuma. Ayiwe. Urabona igihe wahera unyirukansa? Ayiwe. Ubundi warasaze. Mbonye bariya bantu birukanka ngo hahinga, kandi n'ubundi bazi igihe hariya irimo kuza. Igihe wahera umbwira ibintu by'imbwa, imbwa, imbwa se ziri he? Ubu rero bariya bantu barimo kwirukanka. Siko nageze ngo ni bato y'imbwa. Imbwa boshye. Araba amafaranga yanjye ngenda ngo. Arimo aranyirukankana kandi sinzi icyo ampora. Andimo amafaranga. Hanyuma se ko bari inyuma barimo mufitanye ikihe kibazo? Twari turimo turirukanka, tubona nabo barirutse. Niko sufu ko mwirukanka inyuma ya bano, byagenze gute? Mbonye birukanka natwe duhita twirukanka. Kandi wari umbwiye ngo ubonye imbwa. Jewe. Niko se madamu, muri kwirukanka nta mupfiki? Mbonye uyu nguyu yirukanka, nanjye mpita nirukanka. Wavuze ko wampaye amarozi adakora, ukanshuka nkaguha amafaranga yanjye, kariyo nari ndimo kukwishyuza. Hanyuma se mwebwe byagenze gutya? Data, tubonye abangaba birukanka, natwe duhita twirukanka. Niko se boss Haji, nibyo? Mbonye biruka ngira ngo babonye imbwa. Yesu we, ubu muntu w'umugabo nkawe ugatinya imbwa? None se mudugu, we ntabwo utinya imbwa? Ariko uzabaze, ntabwo ntinya imbwa. Yesu we, dore imbwa! Namwe ubwanyu muri imbwa.